Nk'uko mubibona hano, murabibona neza, ni hejuru y'igice kimwe cy'umujyi wa Goma, nubwo hejuru yanjye n'ubundi mubibona ari hahandi ku wundi musozi, mukongera mukabona hakurya naho harimo indi misozi n'ubundi nk'uko mbibabwira. Hasi murabona ko harimo ikintu by'ibibaya n'ubundi. Ibyo murabibona, mukareba mukageza iriya hakurya ni muri Parike ya Virunga, anariho za Nterahamwe na za Wazalendo n'ubundi baje kwataka uno mujyi wa Goma bari baturutsemo. Ahangaha hameze nk'aho navuga hano ndacyari muri Nyiragongo hejuru, ndacyari kuri Nyiragongo hejuru, ni hejuru y'umujyi n'ubundi nk'uko namwe mubyibonera umujyi, kuko ndabona za katedrale ya Kyeshero iri kure, sinzi ko umuntu yanayikurura. Ngiyo, ngiyo, ngiyo. Ahangaha murabona ko hari umujyi wa Goma, ariko kino ni igice kiri muri Nyiragongo, ni igice kiri muri Nyiragongo, murabibona rwose, ni igice kiri muri Nyiragongo. Ahangaha rwose ni ahantu ho navuga ko nitegeye igice kimwe cy'umujyi wa Goma, murabona, sinzi niba mubibona, ni umusozi, aha uriya musozi mubona ni Mont Goma, uriya nubwo uri kure, uriya ni Mont Goma, ni Mont Goma, murawubona nubwo uri kure, murabona abahinzi, ngiyi ni ibirima by'ibijumba. Ahangaha hari ahatondetse defense zigera nko muri 60, kuzakomeza mureba buriya busozi buri iriya hakurya, buriya busozi budepolowinzeho intare za Sarambwe, buriya buri hakurya yabwo murabubona uciye kuri kiriya gipoto uri kureba hakurya cyane, hariya ni muri Parike ya Virunga, niho Wazalendo bakundaga kuza gutera baturutse. Urabona ko amazu arakomeje n'ubundi yamaze gufatana, amazu yamaze gufatana na Parike ya Virunga. Ahangaha ni cya gice cyabereyemo imirwano itoroshye, aho Wazalendo bakubiswe barasenywa. Ariko noneho reka turebe uburyo muri kureba aha hakurya muri ano mazu amwe n'amwe, aya mazu muri kubona. Muribuka ejo bundi igihe ikirunga kiruka aho cyamanukanye n'ubundi, ikirunga cyamanukanye hano ni aho ngaho mubona cyaturutse muri uriya musozi, murabibona, kiramanuka, kiramanuka aho ngaho mubona ibintu by'umukara, ntabwo ari intabire. Aho ngaho ni aho ikirunga cyanyuze, hariya hose ni ikirunga cyahanyuze, aho murahabona hose imbere y'iryo poto muri kubibona ko ni ikirunga cyamanukanye, kiraza hariya, ni ikirunga cyari cyarutse, urabona ko akiri ibilave bikiri bishya, wenda iyo ngiyo ni inkangu, ni ahantu bacukura umucanga, kiramanuka, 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 hariya hose muri kuhareba, murareba hariya, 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 hariya ni ikirunga n'ubundi, urabona ko abantu bari kubaka mu birunga, hano ibirunga byanyuze, ngaka rero ni umuhanda uciyemo hagati, ikirunga kikamanuka, kikamanuka, kikazagera hepfo hafi ya za Majengo. Wenda hari ahandi mubona ni ikibuga cy'indege, naho turaje tuharebe, ku kibuga cy'indege naho turaje tuharebe n'ubundi, turaje tuharebe, ariko ahangaha ni hantu habereye ibintu bitoroshye, aho ubona muri ino misozi Wazalendo barimo baramaze kwihereza icyizere, bavuga ko M23 itazigera igera mu mujyi wa Goma. Aha ino misozi yose yari irimo Wazalendo, ariko ikintu gitangaje ni uko bafungiye ahangaha. Ahangaha muri kubona n'ubundi nk'uko ndi kubabwira, baraje bariho baza barafungira, baraza barahafungira rwose mu buryo sinzi uko umuntu yabuvuga, baraza barahafungira, bamaze kuhafungira ariko ntabwo byabahiriye, kuko n'ubundi intare za Sarambwe zakomeje kwadivansinga, ziraza zibafatana bino bice, ndetse ahangaha n'ubundi muri ino misozi urabona ko harimo amadefense, ko harimo amadefense n'ubundi, urabona ko nsa n'uri kugenda nkikira umusozi, wenda natinye kuwujya hejuru, ariko urabona yuko aha hantu rwose ari ahantu habereye ibintu bitoroshye. Nagerageje kuza muri ino misozi n'ubundi kugira, kuko namaze kubona ko hari abantu benshi baba bakeneye kugira ngo babone amakuru byagiye bibera ahantu, ubona yuko ari ibintu byari bigoranye kugira ngo n'abantu babe babyumva, ubona ko ari ibintu sinzi uburyo umuntu yabivugamo, ariko noneho ubona ko byatanze igisubizo n'ubundi, intare za Sarambwe zitanze, zimaze kwitanga n'ubundi ziraza. Zibohora abantu n'ubundi mu buryo bwuzuye. Aha ngaha nakomeje ubigenza, urabona ko n'abantu barahinga. Iyi ni imitabo, hano ndi kunyura mu ntabire, murabibona zose ni intabire. Nazamutse hejuru y'intabire, reba, biratandukanye cyane. Ubona yuko rwose aha ari ahantu habereye ibintu bitoroshye, ibintu bitoroshye. Aha kugira rero ngo umuntu uzagere ahantu ufata umujyi neza udacira hejuru mu misozi biragoranye, kuko hano murahabona ko ho harimo n'uruganda. Ntabwo nzi ngo ni uruganda rw'iki, ndarubona munsi yanjye. Nanjye ubwanjye wenda ndi umuturage wa Goma, ariko ntabwo uru ruganda nari nduzi. Ahantu nshaka kugira ngo mfate ni ahantu nashakaga rwose, ni ahantu h'amateka adasanzwe, aho abasirikari bo muri bavuga bo muri Tanzania babiri baguye, baza kuzabonwa n'abaturage, ariko bakavuga ko ari bombe ryari riturutse kure, ryarashwe na M23, rirasarirwa kuri abo Banyatanzaniya, bahita bahagwa rwose, bahasika ubuzima. Ndumva abaturage bari gucukura umucanga nibo bazaje kubabona. Ndumva ngiye kuhagera nk'uko bahandangiye, nubwo wenda ndaba ndi hasi yaho, ndi hejuru yaho. Urabona ko urugendo n'ubundi navuga ko rutoroshye, urugendo ntabwo rworoshye, ni urugendo rurerure kandi ubona rukomeye, kuko nk'aha ngaha rwose ndi n'ahantu hateye ubwoba, kuko kuba ndi njyenyine ndi aha ngaha ni ibintu biteye ubwoba cyane. Yes, reka dukomeze n'ubundi, urugendo ruracyakomeje, bakunzi b'Intare Official. Ubu ngubu aha ngaha n'ubundi mbibabwira, ndi muri ya misozi n'ubundi igiye itandukanye iri hano muri za Rusayu, aho ubona ari imisozi yakunze kuberamo intambara. Aka gasozi mubona ni agasozi kari hariho defense n'ubundi ya Wazalendu ndetse na za Mayimayi, harimo na FDLR. Ni agasozi abacanshuro bari baraje, abacanshuro bagera nko muri 50. Murareba hejuru hari ahantu bari barashyize n'ibintu bikurura amarezo, amantene n'ubundi, sinzi niba igaragara neza. Baraza bahashyira ibirindiro byabo, navuga byari bikomeye, ariko hariya ni ahantu n'ubundi bakubitiwe mu buryo bufatika, kuko barahakubitiwe, barahakubitirwa rwose bimwe bishoboka. Ubu murareba kiriya gice cyo ruguru n'ubundi, wenda murabona ko ari cya gice n'ubundi navuga kiri muri Parike y'Ibirunga, agace ko ruguru cyane. Urabona harimo ubusozi bugiye butandukanye, ni ubusozi bugiye butandukanye, harimo umusozi muremure, uriya ni Nyiragongo, hakaza akandi gasozi n'ubundi mubona gasa naho kari hasi yako, kameze nk'aho ari kagufi, iriya niyo bita ngo ni agasozi ka Mutaho. Hakaza akandi gasozi n'ubundi ubona buri hasi yaho, muri hangana hari imodoka binyuzeho. Buriya busozi mubona nubwo buri kure, sinzi ko mububona neza, reka mbukure ndebe ko bushobora kuza. Ubwo murareba muri iriya misozi n'ubundi mubona, iriya ni imisozi iri muri Parike ya Virunga. Hariya ni ahantu n'ubundi twavuga hari za FDLR, ahantu hari za FDLR z'ubwoko bwose, kuko nibyo byari ibirindiro n'ubundi bya FDLR umuntu yavuga. Aha ngaha wasangaga hari amabariyeri n'ubundi atandukanye. Ni ukuvuga ngo umujyi wa Goma uriho inyuma, wenda hari aho turi bugere, wenda ningira amahirwe, kuko urabona ni urugendo rukomeye, ndaza kuwereka abakunzi bacu, mbereke umujyi wa Goma nawo aho uherereye, kuko hano ndavuga yuko ndi hejuru y'umujyi wa Goma, ariko murabona ko hari udusozi twinshi. Hari agasozi, sinzi niba mukabona, hari amantene atatu, amantene atatu, hariya niko bita ngo ni trois antennes. Ndahamya yuko mwagiye mukumva ibintu byagiye bikaberaho cyane. Kari agasozi ka trois antennes, ni agasozi ko FARDC yari yaranze kuvaho, yabagaho cyane. Ubona ko FARDC na za Wazalendo ndetse n'abacanshuro kari agasozi baraba baragashyizeho defense, ariko kari agasozi ku makuru ufite nuko kaguyeho. Abacanshuro bagera muri barindwi bo muri Romaniya, ndetse abo muri Tanzania nabo bari kuri kariya gasozi. N'aka gasozi mubona aka ngaka nako kari hariho defense z'abo muri Tanzania n'ubundi. Abo muri Malawi bo wasangaga ko babaga bari gusirikira n'ubundi. Ariko ahangaha nk'uko muhabona hose, ni ukuvuga ngo nibyo byari ibirindiro n'ubundi bikomeye bya za FDLR, za FDLR na za Wazalendo. Ubona ko aha hantu rwose, iriya misozi mureba hari gucumba imyotsi, murahabona. Wenda ahangaha ni ahantu twavuga bari barahinze ibigori. Turaza turebere hamwe wenda nimba ngize amahirwe yo gufata neza umujyi wa Goma, mbereke ko ndi hejuru yaho, ndi hejuru y'umujyi wa Goma rwose. Ni ibintu bigaragara cyane, ni ibintu bigaragara rwose, namwe murabyibonera. Umujyi wo ndi hejuru yaho. Turaza turebere hamwe n'ibindi n'ubundi, uburyo hano ibyagiye bihabera mu buryo bugiye butandukanye. Yego, bakunzi rero b'Intare Official, n'ubundi ahangaha murabona ko n'ubundi wenda agace kamwe hariya hakurya mubonaho ni umujyi wa Gisenyi, iya hakurya n'ubundi cyane. Ariko uyu nguyu mubona n'ubundi ni hejuru y'umujyi wa Goma, ariko muri Nyiragongo. Izi ngizi ni ahantu hubatswe inganda. Uru ni uruganda, ntabwo ndamenya ngo ni uruganda rukora ibiki, ariko ni uruganda rwose uru nguru. Biriya bice by'ubona iriya kure, sinzi ko abantu bahabona, niyo gice cya za Ndosho. Ukareba hakurya cyane n'ubundi muri ariya mazu, nayo ni amazu agiye atandukanye. Ibi ni ibice n'ubundi nashatse kugira ngo mbereke, ibi ni ibice nashatse kugira ngo mbereke, murebe uburyo intare za Sarambwe noneho zafashe umujyi ungana utya, wari urimo abasirikari ibihumbi n'ibihumbagiza, bakawaka FARDC, bakawaka Wazalendo, bakabaka n'ibindi byari bitandukanye baba bari kumwe nabo. Uno munsi uno mujyi ukaba ukontororwa na M23. Ahantu rero sinshobora gukomeza kuhatinda, kuko tuvugaze ku bijyanye n'umutekano, hano ni ahantu hakunze kuba umutekano n'ubundi muke, kuko nanjye ntabwo ngwizeye neza. Aha hasi rero, umuhasi mubona niyo manga abaturage baje gucukura umucanga. Umuhasi muriya hasi baza gusanga harimo za Wazalendo n'ubundi zaguyemo, sorry, Abanyatanzaniya n'ubundi baguyemo. Murakoze cyane, turakomeza n'ubundi tubagezaho n'andi makuru. Intare Official turi kumwe namwe. Yego, twongeye twagarutse. Abakunzi b'Intare Official, murabo murakomeye. Mbifurije gukomeza kugira Imana n'amafaranga, bifuriza kugubwa neza, umunsi mwiza. Ku itariki 30 z'ukwezi kwa 7 2025, nongeye kugaruka nyuma y'urugendo rurerure nabashe gukorera muri Nyiragongo. Ni urugendo rutari rworoshye, ni urugendo ntabwo nahuye na obstacle, kuko aho narindi hari intare za Sarambwe n'ubundi wabonaga ko ziri gucunga umutekano mu ma defense agiye atandukanye ubona. Ariko wenda rimwe na rimwe byanteraga n'ubwo banekereza ataha hantu hashobora kugera Wazalendo, hakagera FDLR, hakagera bariya bantu namwe murabizi ibikorwa byabo, bakaba bangirira nabi, kuko biturukanye n'ahantu ho narindi, abantu bazana ikirunga cyatombotse kikiva umwo ngumwo. Niho narindi n'ubundi ndeba uburyo intambara yabaye, ngira ngo ndebe uburyo bwo kubihuza n'abahuza urugamba rwo gufata umujyi wa Uvira n'umujyi wa Goma, kugira ngo ndebe birashoboka se umujyi wa Uvira wafatwa nk'uko umujyi wa Goma wafashwe? Byasabaga kugira ngo ngende njye muri kiriya gice, menye ikibaya, kugira ngo uve muri hejuru za Mutaho, za Murara no mu bindi bice bigiye bitandukanye muri ruriya busozi, za Kanyarucinya, za Nyakagina n'ahandi n'ahandi, kugira ngo menye ati ikibaya kiri hariya, icyo twakwita iriya plaine ya Nyiragongo imeze nka plaine de Ruzizi. Eske iriya misozi iri hejuru y'umujyi wa Goma, niyo iyo ngiyo maze kuvuga, imeze nk'imisozi iri muri haut plateau na moyen plateau hariya muri za Uvira cyangwa ya chaîne de montagne ya Mitumba? Kwari ukugira ngo mbihuze, menye ati gufata umujyi wa Goma no gufata umujyi wa Uvira aho byakomera nihe? Hari amakuru mfite, ariko ndi kubona mugenzi wanjye Macacari. Macacari, uraho? Uraho neza, bwana Clever Bemba. Yego. Nizeye ko wagize urugendo rwiza. Rurimo imvune. Rurimo imvune, birumvikana, niko akazi kaba kameze. Maze naje gutangara rero aho narindi, usanga ko abantu bapfa hariya, buri muntu ajya guhamba mu murima. Ntabwo bagira intuza. Hariya bafite cimetière iri iriya ruguru, manza ari Makao. Makao niko Ariko yitwa. Usanga ahantu baragiye bakamwubakira imva umuntu roke baramuhambye. Ariko naje no kugera ahandi hantu hahambye Abatanzaniya babiri. Aho hantu ho rwose n'inka ziraharisha. Bacacari manza wenda mbere y'uko ibyo bintu uza kubihuza, nageze no kuri iriya bariyeri, nabyo turaza barebe itandukaniro rya mbere M23 itari yafata umujyi wa Goma cyangwa itari yagera hariya. Hariya wagombaga kuhagera ukishyura amadolari nka 15 kugira ngo uve Rutshuru ugere mu mujyi wa Goma. Amatagisi wagombaga kwishyurira guhumeka. Ko ndabyita, Ngo ntabwo byari ntabwo byari byoroshye. byoroshye, ari Hariya hejuru kuhanyura y'ibihumbi byari bigoye. 50, 50,000 by'amakongomani. Ukuvuga ko ntabwo byari byoroshye. Nagerageje kuhasura, ndahagera kugira ngo haboneke itandukaniro ry'icyo M23 iri gukora, ibyo guverinoma ya Kinshasa itakoze, ahubwo guverinoma ya Kinshasa ya M23 ikabikora. Ikabikora, kandi bawita ko ari umutwe w'abareberi. Ari umutwe niko babivuga, ariko hari imiryango imwe n'imwe irimo nka Médecins Sans Frontières ndetse n'indi miryango igiye itandukanye muri teritwari ya Rutshuru yaje gutangaza ko ngo mu by'ukuri ngo uburyo bakoranamo na M23 ngo bigaragaza mu by'ukuri ngo nibo ahubwo ngo bagaragara nk'aho ari leta, ngo axe ba intervenamo cyangwa se bakoreramo ubutabazi zo M23 ibikontorora, ngo mu by'ukuri ngo haba hari umutekano usesuye kurusha axe ziba zikontororwa na leta ya Kinshasa. Urumva ko rero nabo ni abanyamahanga, ariko bamaze kubona ko M23 ibice ibirimo ibi bikontorora neza. Yego, hari amakuru ya update na nkeka ufite. Yes. Wenda nyuma niho ndaza gukomeza ku busesenguzi n'ibyo niboneye n'amaso mu buryo umujyi wa Goma n'umujyi wa Uvira, sorry, itandukaniro ryarimo gifatwa k'umujyi wa Uvira cyangwa umujyi wa Goma ubu, uko nabibonye biturukanye n'ubusesenguzi ndetse n'urugendo makuru nabashije gukora. Wamanza ukabereza update. Yes, kabisa, urakoze cyane. Update zo reka tuzinyuraguremo twihuse cyane. Ni amakuru menshi ari kugenda avugwa mu bice byinshi bigiye bitandukanye. Hari mu by'ukuri kugeza amagingo aya hari icyitwa ubwoba bukomeye cyangwa se umwuka mubi waramukiye muri teritwari ya Lubero. Mu by'ukuri Lubero ni ahantu hari hamaze kangahe nta rugamba ruhabera, bwana Clever Beva. Ubu ngubu rero FARDC yakomeje kuvuza induru ngo ndetse ngo ivuga ko ibwira cyangwa se itabaza ivuga ko M23 ishobora kuba ngo ibashakaho akamunane. Ni nyuma y'uko basa nkaho M23 yavuye mu gace ikontorora kitwa ahangaha ni iwabo wa Bajiriye Paluku, hariya bahita ni agace ko bita Kipese. Muzi ko basa nka Kipese kontororwa na M23. Wagera imbere ariko bikomeje, uba usize teritwari ya Rubero, uba usa nkaho uyisize mu kaboko kawe k'ibumoso, hanyuma iburyo akaba ari muri direction ya za Lac Edouard muri biriya bice. Biravuga ko rero M23 yakoze deployment cyangwa se yagiye gukorera uburinzi ngo hafi ya y'aho bita Rukanga. Rukanga harazwi, hari na kaminuza Y'Abadivantiste. y'Abadivantiste, ni hafi neza neza uba ugiye kugera mu mujyi wa Butembo. Bikavuga ko ngo ari ukwerekera muri Rukanga mu buryo bwo gukupa intuza, mu buryo bwo gukupa liaison cyangwa se mu gukupa ni ugutandukanya, bwana Bemba, umujyi wa Lubero ndetse n'umujyi wa Musienene, kuko Musienene uba ugiye kwinjira mu mujyi wa Butembo. Baje kubona ko cyaba ari ikibazo gikomeye cyane rero yuko ingabo zitari nkeya zishobora gusigara ahangaha mu mujyi wa Lubero, hanyuma abandi bakatinga. Ibyo nibyo byakomeje kugenda bisakuza muri ibi bice. Biravuga ko rero bishobora kuba, ariko ngo bikaba bishobora kubyara ndetse n'intambara. Hanyuma wenda twihuse tuvuye ahangaha, M23 ku bwinshi yagaragaye ahitwa Kateku. Agace kitwa Kateku ni agace ndetse gaherereye ahangaha ahangaha hafi muri groupement ya Ikobo. Muri groupement ya Ikobo niho hagaragaye ingabo nyinshi za M23 zari ziturutse Bukumbirwa, izindi ziturutse mu gace ka Buleusa ndetse na Rusamambo. Bivuga ko ngo bagiye kuramforosa ngo umujyi wa Pinga. Bikaba noneho bari kuvuga ko intare za Sarambwe zishobora kuba ziri kugera amajanja. Hanyuma. Nyuma yo kwigarurira umusozi wa hariya muri axe ya Nkobe, muri groupement ya Banamulema, muri Kisimba, bisa nkaho noneho byahwaniyemo. M23 isa nkaho yamaze kuzunguruka Pinga. Ubundi wenda twihuse cyane muri teritwari ya Masisi, n'ubundi muri bya bice twagiye tugarukaho nka za Showa, za Muhondo, ndetse n'utundi duce tugiye dutandukanye, hagiye humvikana n'ubundi urusaku rw'amasasu nyuma y'uko M23 utu duce twose isa nkaho itwigaruriye, ndetse mu minsi mikeya yemwe na za Wazalendo zikorera muri biriya bice, cyane cyane izo muri APCRS kwa Janvier Karayiri, bakaba bavuga ko ngo bavanywe muri utwo duce, ngo ariko kandi ngo ari ukubura ibikoresho, ngo aribyo byatumye batsindwa, ngo igihe ngo leta ya Kinshasa yaba yabahaye ibikoresho ngo byahita ngo bituma ngo bongera kwigarura turiya duce, gusa ukabona ko bishobora kuba bigoye. Hanyuma muri Bashari Mokoto, muri direction ya za Nyange, naho ngo haramukiye amasasu, urusaku rw'amasasu, ariko amakuru twabashije gukura ngo nuko ari ibice bikunze kunyurwamo n'izi Wazalendo ndetse na za FDLR iyo ziri gukwepa, zinyura mu duce turimo za axe ya za Mihara ndetse na za Bweru, banyura Kivuye, bakwepa kwepa berekera za Hembe kugira ngo barebe niba bashobora n'ubundi kwerekera muri. Hari amakuru tujya tubwira ko ngo bajya bahakura n'intwaro, ngo ndetse intwaro bajya bahavana ngo zikunze kujya kuramforosa muri Rucuro, ngo kugira ngo barebe ko Rucuro batagomba kuyisiga ndetse ibereye aho. Hanyuma wenda dusoza, ni update turi kwirukankana kugira ngo bwana Bemba dusangize ruriya rugendo, ndetse tugerageze gukora comparaison y'umujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Uvira. Ubona ko bisa nkaho bisa neza neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, turaza kuba tubirebaho. Haravugwa ndetse imyigaragambyo yabereye mu ntara ya Ituri, ni intara n'ubundi nayo iri mu burasirazuba ariko bushyira amajyaruguru ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho abashoferi bari kwigaragambya, aho bavuga ko ngo bari gutabwa muri yombi ndetse ngo bakagirirwa nabi n'abasirikare ba FARDC, bwana Bemba, ngo babakekaho ngo kuba inyeshyamba zo kwa Thomas Lubanga. Uyu Thomas Lubanga muramuzi ko kuri uyu mutwe witwa CRP urengera abahema bakunze guhohoterwa muri biriya bice, ndetse bicwa n'inyeshyamba za Codeco z'ahangaha, cyane cyane ziganjemo abo mu bwoko bw'Abalendo. Hanyuma wenda dusoza izi update zigezweho, ni urupfu rw'uwari directeur wa cabinet, cyangwa se uwari directeur wa cabinet wa Constant Mutamba. Nubwo uyu munsi Constant Mutamba yitabye urukiko n'ubundi muri rwa rubanza rwe aregwaho kurya amafaranga y'igihugu, cyangwa se nabyita ubwo Kunyereza. Kunyereza amafaranga atari makeya. Uyu mugabo biravugwa ko uwari umubereye directeur wa cabinet yaje gupfa. Uyu mugabo ndetse bikaba bivuga ko ngo yishwe n'uburozi, ngo n'amarozi, ariko bikavugwa ko n'uyu Constant Mutamba ngo amaze iminsi aburwaye nk'uko byagiye bitangazwa. N'ibindi rero birajya bigenda bitugeraho, bwana Bemba. Ndumva breaking news wenda zigezweho yano masaha zaba ari izo ngizo, ariko kandi wenda twahita twinjira ndetse no mu zindi gahunda. Wenda sinzi ko inyakunda gusesengura rimwe na rimwe, ariko ikintu kigaragara, niba muri kiriya gice cyariya muri Rubero imirwano koko yatangiye hariya za Kipese, cyangwa niba M23 nk'uko ubivuze iri kuramforosa muri kiriya gice cya za Musienene na kiriya gice cya hariya za Rukanga, hari ikindi gice n'ubundi kiri hasi au bord du lac, uri kwerekera Kasindi ya au bord du lac. Uribuka ko hari akandi gace n'ubundi M23 yagiye ihondagura FARDC, irabatikagura benshi cyane, wabonaga. Za Runyasenge. Runyasenge, merci beaucoup. Warebye ku bord du lac uburyo hari hameze, hari huzuye. Hari huzuye. Lac Albert, sorry, Edouard. Lac Edouard yari yamaze kuba umutuku. Bivugitse ngo kiriya gice n'ubundi M23 irashaka kukizamura rimwe. Nk'uko unabivuzeho, hariya muri Masisi, uvuze muri kiriya gice cyerekera kiriya gice cya za Bugabo, kiriya gice cya za Mahanga, n'ubundi M23 iri gukora ibikorwa ubona ko hari ibikorwa bya kigabo byo gusubiza abaturage mu byabo no kubagarura umutekano. Ndetse no muri Nyamaboko, uri kumva ko Masisi yose ishaka kuba contrôlée. Tukiyongeraho ibice bimwe na bimwe nk'uko wabivuze hariya muri Walikale, biriya bice ubona ko M23 n'ubundi ishaka kwavansa, igenda ahandi hari amasantere hose igenda ihigarurira. Ubu ngubu uraza gusanga hariya mu Banyamurenge nabo barwanye. Uraza gusanga ngo muri naho ngo hiriwe ngo Oui. drone, ngo hari drone ngo yiriwe ngo izunguruka, ngo yazindutse kare kare izunguruka mu Rugezi. Yo wenda nari nyasimbutse. Ngo iyo drone ngo yari kuzunguruka, ngo hari ubwoba ndetse ngo hari n'igihunga ngo yuko ngo iyo drone ishobora kurasa. Urumva kugeza amagingo aya ntabwo turamenya, imboni yacu ntiratubwira ko yaba yarashe cyangwa se wenda M23 niba yaba yabishakiye, yayivugutiye uwuhe muti. Irawuvuguta. Hari umuti numvise bajya bavuguta bitwa bacucubikana bazacuba. Uwo muti iyo ukozeho rimwe, ni ukuvuga ngo drone ziramanuka, helikopiteri zikagwa, indege zigahanurwa, bya BM bigafatwa, za 122 zigafatwa. Ni ukuvuga ngo iyo bamaze kubavuguta uriya muti, ibintu biba byamaze guhinduka. Reka twigendere rero turebe uburyo urugendo nagiyemo, uburyo narusanze ku bijyanye n'abantu bakomeza guhuza guhuza ibya Uvira Uvira na Goma. Na Goma. Nasanze ko bitandukanye. Umujyi woroshye kuwufata ni umujyi wa Uvira kurusha gufata umujyi wa Goma. Buriya umujyi wa Goma, Fande wateguye ruriya rugamba rw'umujyi wa Goma yari umutekinisiye, ari n'umuhanga cyane. Uburyo urazamuka ugeze hariya ku OPRP iza Kanyarucinya, iyo uhageze ukahareba, ukinjira muri icyo gice gutya cyerekera mu ishyamba, utagiye mu gice cyerekera ku Rwanda, kuko hariya hari igice cyerekera ku Rwanda n'igice cyerekera muri Parike Nasiyonari ya Virunga. Kiriya gice cya Parike Nasiyonari ya Virunga, kugira ngo uzave za Mutaho, ndetse za Mutaho, za Nyakagina, harimo urugendo rurerure kugira ngo uzinjire mu mujyi, uzagere muri, uvuye hariya muri Nyiragongo, donc uvuye muri teritwari ya Nyiragongo, kugira ngo uzave noneho ku birunga hejuru muri Nyamurage, uzabashe kugera mu giturage, harimo urugendo rw'amasaha nk'5. Njyewe ubwanjye nagiye numva ndarushye. Noneho ukuntu uko byari bimeze, bwana Macacari, hariya ni ahantu wagira ngo Imana yari yaraharemeye kurwanira, kurasirwa. Harimo utuntu tw'udusozi tugiye duteretse, ubona nk'udusozi dutandatu dutondekanye, ukongera ukabona utundi dutandatu dutondekanye, ugasanga ngo icyo gihe rero M23 yari ifite udusozi turi kwerekera ahantu bita ku mabere y'inkumi. Yo uri kuva hariya za ntuza za Kibumba, niho yari iri. Icyo kibaya cyose cyari kirimo Mbokani. Generali Ndavuga. Autoproclamé Mbokani. Mbokani. Hari harimo FDLR bari bayobowe n'uriya karapu, uriya bamwitaga Sirikovu. Sirikovu. Yari afite wari wamusimbuye, burya yari yaramaze ntuza, yari yamaze kumusimbuza uwitwa Guillaume. Guillaume. Colonel Guillaume. Hari harimo Omega. APCLS. Mwenyewe yari ahari ariko. Omega yari ahari. Mwenyewe yari ari kwirasa. Yari ari kwirasi, wabanamurashe ubundi ari gutanga commandement. Nubwo abantu wenda ku bya Omega, Omega ashobora kuzapfa cyangwa Akaba n'ubundi akaba yarapfuye. yaranapfuye, ariko bakaba barabigize ubwiru, ari ibanga. Omega yarapfuye. Ngewe ikintu amakuru mfite, bwana Bemba, ni uko hari Colonel Omega wo muri FDLR witwa ko witiranwa na Generali Omega. Rero ibyo ngibyo bumvise ngo Omega ngo ari muri za Walikale, kenshi na kenshi bakunze gukeka ko yaba ari, bakavuga ati ari kiriya cya Pacifique. Kiriya cya Pacifique. Kandi Omega mwenyewe generali we gupfa byo dushatse twavuga ko yapfuye. Kuko ntabwo arongera kumvikana. Oya, ntabwo arumvikana kandi. Nabonaga na wa wundi niba ari Byiringiro, wa muvugizi wabo, uramwibuka, bari bafite porte parole. Ukiri ngoma. Kiyesi. We ngo ari kwa Neva, ngo bari mu nama Ntabwo zikomeye. ntabwo aheruka no kumuvugaho. Ntabwo aheruka Aho rero kumuvugaho. niho nashatse kugira ngo n'ubundi mavuge, ukareba iyo mitwe yari iri hariya, uburyo kiriya kibaya ukuntu uko kimeze, abantu baraza kubibona, babona n'amashusho yabo n'amafoto yaho. Amashusho arahari. Amashusho yabo arahari, noneho baze barebe. Mu gihe noneho ubona ko hari ahantu heza ho kurwanira, abantu bazi ibintu byo kurasa b'abatireri, hari ufata machine gun ukayishyira ku gasozi, ukagenga 12, ukayigenga, ugasharinga ku kandi gasozi kariho aduyi, ukamurasa neza. Ni ukuvuga ngo hariya hari harateganyije, navuga ko Imana yari yarateganyirije kurasirwa, ariko ikintu kigaragara ni uko buno hari kubakwa, kiriya kibaya cyose kiri kubakwa. Yego, nashakaga kugira ngo utubwire none Uvira, wenda mu buryo kugira ngo abakozi bacu babyumve, Uvira yigereranya ukuntu ishobora kuba ariyo yoroshye kurusha Goma. Uvira turayizi, Goma turimo turayibona, niyo abakunzi bacu twagiraga ngo banarebe ukuntu imeze ndetse n'aho urugamba n'uko urugamba rwari rumeze, ugereranye urebe wenda itandukaniro riri hagati ya byombi. Uvira rero. Urabona ko intare za Sarambwe na Twirwaneho bamaze kuza hariya muri haut plateau na moyen plateau, sibyo? Yego. Ni ukuvuga ngo bari hejuru, bo bamanuka batera amabuye. Buriya Uvira uri hejuru, ushaka wajya ugenda ugahirika ikibuye kikaza gihitana umukatanyama, uhirika ikibuye kiza kiri gufata Yagutumba, uhirika ikindi kiza kiri gufata niba ari Ngoma Nzito, uhirika ikindi kiza gifata Makanaki. Ni ukuvuga ngo bo intare za Sarambwe na Twirwaneho bari hejuru ya Uvira, hariya nta kibaya kirimo. Noneho Uvira ikoze kuri Lake Tanganyika. Ni ukuvuga ngo ni ukubasunika ubajyana muri Tanganyika, kuko forces zaba zaturutse hariya muri Plaine de Ruzizi, hariya za Sange. Ni ukuvuga ngo zo ziza zibasunika zibohereza hehe? Muri Ruzizi. Bamwe bakambuka ku cyambu hariya za Ruvunge bari kwigira mu Burundi, abandi bo bagakomeza kubashorera, bakazaza guhura na forces ziba zaturutse hejuru ya za Baraka, hariya muri haut plateau za Uvira na za Fizi, ku buryo ubona yuko Uvira yo ari akantu koroshye. Ari ukuvuga ngo M23 na Twirwaneho ni ukuza imanuka iri gukubura gusa, ibohereza muri Tanganyika, abandi babwira ngo nimugende mujye mu Burundi. Ni ukuvuga ngo bitandukanye cyane n'ikibaya kiri hariya kandi cyegereye umujyi wa Goma. Nagiye mbibona, ukabona nk'ahantu henshi haberaga imirwano hari amadefense n'ubundi, kuko hari ubusozi bwiza bubereyeho no kuberaho imirwano. Nageze n'ahantu, ndacyabyibuka, ahantu hashyingwa Abatanzaniya babiri. Abo Batanzaniya babiri bo ibombe ryabakuye hejuru mu musozi rirabamanura ahantu bacukura carrière, riragenda neza. Abaturage aribo baza kubashyingura, nabo nuhageze barakora ngo pale ndio ko barizikaka banani. Ati bale ba Mutanzania bako pale. Ubwo se bageze iwabo bavuga ko nabo baburiwe irengero? Baburiwe irengero. Ni ukuvuga ngo bashobora kuba babwiye imiryango yabo ko bafatishijwe matekwa na M23, ngo bazareba uburyo banegosiya nabo bazabasubize. Ariko uriya mugore wo muri Tanzania ashaka yaza nkamurangiraho abo Batanzaniya bari, bakaza kubatwara ubundi bakabajyana. Ikintu kigaragara cyo kimwe ni uko umujyi wa Uvira woroshye kuwufata kurusha uko umujyi wa Goma wari umeze. Nubwo umujyi wa Goma dusanga ko wari ufite hafi 100,000 by'abasirikari, ugafatwa n'8,000 by'abasirikari, umujyi wa Uvira niyo bazashyiramo 200,000 by'abasirikari, bafatwa n'5,000. Bafatwa n'5,000. Bana macacari, abantu rero bakomeze kugira amaconfusion bakeka ko umujyi wa Goma woroshye woroshye kurusha kurusha Uvira. Uvira. Nubwo tubona ko M23 gufata Uvira yabaye ishyizemo pause, ni ukubera stratégie militaire, ni ukubera ifirimbi itari yavuga. Urabyibuka uriya Colonel Gakufe? Yarabivuze. Yarabivuze, aravuga ati uno niba turi ku isaha, dufate niba ari saa 10, ati bampaye bavugije ifirimbi bakaba bati: "Fande, genda ujye kumfatira Uvira," ati ejo saa 10 naba namaze kuyifata. Ati saa 10 z'ejo, ati mbere yayo nabahamagara. Naba nahamagara nkaho ati namaze kuyifata. Ni ukuvuga ngo umuntu niba ari commandant bataillon ubivuga ati nayifata amasaha 24, bohereje iyo brigade, ni ukuvuga ngo ni amasaha cumi Ati n'abiri bajya kumpamagara, ati ngewe narageze, ati nababwira ati nyamara y'amasaha mwampaye ahubwo nahageze mbere. Nahageze mbere, nayifashe mbere. Umujyi wa Uvira rero uroroshye cyane kuba wakacirwa kurusha uko umujyi wa Goma wari ugoye. Kabisa, birumvikanye neza cyane. Ndumva hari wasezera abakunzi bacu. Reka abakunzi bacu rero, ikintu cyo mbifuriza ni ugukora subscribe, bagakora share na like, ubundi noneho bakagira Imana, bakagira n'amafaranga, ubundi igihe cyose bakajya basanga amakuru y'impamo, amakuru nyayo tuba twikuriye kuri tera, amakuru atavangiye nta handi uretse ku Intare Official. Ciao ciao.